Bright AB Ajene Beats Mkwera, nyakwera Mpumuruza Mkwera, utachwera Mbembeseza Mkwera, nyakwera Mpumuruza Mkwera, utachwera Bakore media ukinebe yazinze program no mwera to ari kore media of course turiho kuregera celebrities abakabi abantu abamani abakusinga obu ne rukundo ruravu ubwo ni rukundo yes kandi no mwishongozi n'ibindi byone kubera twakwakira mu nonga kore media yes ninye nachara yazinze DJ yo bari mu nonga kutaya isangore media program yo mwera of course tweto amazina abingine bamanyaka Bright AB abandi birihumuza no kwa rukundo y'amazima bamanyaka rukundo hariho no kumusya keshunguru keshunguru Kunda Ushimiza umutima Mazimo tanyanga Umutima wanje gukire manyera riyo yo yabana we bari kubona utureje ne bezeni zedi you can follow me Instagram, TikTok and all other media platforms of course Bright AB oyine oryo mwishunguzi munoga hate nyanda tugamba kwishungura muzano tugureke ntuzavugamba kurundi ibyeshunguro bashyira isofa yeshongoro nyine byeshongoro bena nakora bosi ibi byeshunguro mukaga ukatengari ariko yeshunguro chitire katajiri na mukaga kumi na mukaga n'imyaka myinshi n'imyaka myinshi mu ndongo so kurwe ngumi 2010 na mukaga basebye shongoro na video zona biona videos hapana muri ibyo shongoro byawe cyo kusimbira kunda iki bakita garuka garuka tera wako shongoro na nyinga kunda African boy again no mu elboni ni mwekuri Rika kaje chera iwe sasira magara kanje amaziga kanje nebiteka teko kugaruka ye garuka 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 marabis for you Hankore media yo na beyazine zindi of course we bari mnoga Bright AB twenda kumanya wa naende chete twatele na music yawe na mtafuna yes noza music store zona internet aho kura waye ndabona no basakunda music yanja internet ka stage koro igura kuko YouTube no Ronda Bright African Boy Facebook Bright AB no bano twero kwenda Bright akwakana kantu kacyo tuza kuberetera one on one tuza kuba one on one buri muntu nje kumfuna tufone 2 hours talk tuganire mu kimwe tumanye yatari ndongo nana akora cyo Bright umurenge wutu wakore media na yebuza Bright muna aba active munongo mukuzana imizano ndongo tuwachitoroka tingu wasa kutitoroka kubanyumuka magana babyoni so abarebe bakore media no bagambira what next na kura dauki abarebe bakore media mu expecting chihango abarebe urukundo y'amazima tubaretira umuzana musya kuba kwetembera yes nukuza kuba report test twenda kubaretera season 1 parts 50 ekibire kitaka possible mu western of course tikako na Uganda the western Uganda yoro so umuzana guno kuba kuri akore media then umuco kweshongora ubwo mwaka ine cyeshongora cyo ine cyeshongora kisya kiba kwita champion cyashobora tera mukacyo I was born to be champion, yeah. I go kusheka basheke, yeah. Anytime byo muhanguzi, yeah. Ahe kugenda nindeba yo. Tinkure kurai, tinkuhandikai. Microphone is my life. Ongura tirepora tagaruke nyuma kakutomera. Yakura hakurya, uko kutigwe muri. Bose nchirbe yazine zedije program ya kore media yomare rwitu nyonjera kubebaza no kubakunda mnonga kandi mweyongere kutukundira kimwe Bright AB turimo tumaririza nyambo kambera abantu nyambaye aho kwenda na korata ibindi bintu byo gukora bijiba kuhagere na nayo bakushaka yes namba yanjye yesime 0 mushaka 5
25 mukaga. So urukwenda na ijana wakuba nakwenda umuntu personally abasa kurabera namba yanje iri nashoma ningo ine manager ukosi ine manager so ijana bimo kana ya manager ne ya biranje ari yabiste babintu bari buzana bakajya kakayaka so namba washoma so abakoreba ngore media rukundo nubwo namba yaje baha agaruka kugira icyo mwansha so ekindi cyo gukora bahire mu music ndiki nyowe kandi niyo umuntu uri gukunda gukora munonga kare tusigorote yes mwe nimba nyongera kubasima abakoreba ngore media no kongera kusubscribinga ngore media taro kintu mazima wewe bari munonga yes turi hatu atune bright ab wakoreshwa ngora kumukunda munonga kwa kwitagaruka tuwara radio ndakiro temu mbesereza ndio muntu w'amazima nyine buriyarya tikwe wana ningo kwa sibe bihaji apana ikiriza nkuratera ukundo yanjye tukicweka utakwata makushu inde y'amazima niwe twire ndikwetenga utanyanga kararuka niwe twire ndikwetenga buzima nyakwera mpumuruza nkwera utachwera mbembezereza